Reka nongere mbasuhuze bakunzi ba Sam Empire. Nk'uko bisanzwe, amazina ni yayandi, Mbonye Umugenzi Samuel, ubagezaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye biba bicyaracyara hano ku mbuga nkoranyambaga. Noneho ndagira ngo mbabwire neza yuko ya nkuru yaje guhinduka. Mw'abantu mwe, abantu mubasha kudukurikirana, mugomba kuba muri abanyabwenge musobanutse, ku buryo umuntu akubwira ati "Kanda subscribe", ugahita umenya ibuto ukandaho, notification ugahita umenya yuko ari ako kazogera, noneho like ugahita ukanda like icuramye cyangwa se ihagaze. Iyo icuramye uhita wandika muri comment ukavuga ati "Bino bintu mwatubwiye ndabona bitameze neza." Aho ngaho naho nta kibazo. Ariko kuri uyu munsi noneho kw'aya masaha, ni ukuvuga ngo inkuru ku buryo bwo kugira ngo abantu babashe kuba bayireba cyane, iyi nkuru twayibagejejeho tubabwira yuko iyi nkuru nyine ari uko nguko imeze, yuko ngo muri Gatsibo, umurenge wa Ngarama, akagari ka Karambi, akarere ka Gatsibo, ngo yuko ngo hari inka ngo yabyaye ngo abana babiri, ngo abana babiri. Njye ntabwo nigeze mbona igitsina iyo nka yabyaye. Noneho ni ukuvuga ngo ikinyamakuru kimwe cyandika inkuru, ibindi binyamakuru bikagenda biyinoza, bigerageza kugira ngo nabyo iyo nkuru bibashe kuba byayibyaza iki? Umusaruro. Icyo nagusaba ni uko wabanza wakora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo tubive imuzi, tubizingure, tubisobanure, ndetse mubashe kuba mwabisobanukirwa neza. Ni ukuvuga ngo inkuru yasohotse, yaba yahimbwe, yaba ari igihuha, ni ukuvuga ngo abandi banyamakuru bayifatiraho, bamara kuyifatiraho bakabasha kuba bayinoza. Ese koko iyi nka ko byagaragaye yuko yabyaye abana babiri, ese aba bana babiri koko baravutse? Njyewe narabibahakaniye, mbabwira yuko ibyo bintu bitigeze biba, kuko njyewe ndi serious, ndi mu karere ka Kayonza gafatanye n'akarere ka Gatsibo. Rero ntibakirirwe babaragira ngo bababwire ibintu bitigeze biba. Ese iyo nka nyirayo niba koko yarabayeho? Ibaze nawe niba utakaza views kuri ibi bintu nyine bimeze gutya tu. Ntunandike muri comment ngo ugire ikintu uvuga. Ese iyi nka ni iyande? Ese abayiriyeho ni bande? Ibyo ngibyo nyine, ninde wigeze agaragaza nyiri iyo nka cyangwa se n'abayiriyeho? Ese koko abayobozi bigeze bakwemerera neza yuko nibura aba bana bajyanwe ku bitaro koko? Ibyo ngibyo abayobozi ntabyo bigeze bemeza. Bivuga ngo inkuru y'igihuha, uko byagenda kose, ibatwara umwanya, ikabatwara time. Bityo rero igihe ugiye gusoma umutwe w'inkuru ukumva ngo aha n'aha hari gusha, jya umanza ucuzinge neza, urebe ko wanahamagara n'umuntu w'iyo ngiyo, umubaza ati "Se aho ngaho bimeze bite? Aho ngaho ibintu ni amahoro? Bimeze bite?" Hari abantu baba bagomba gukura imitima yanyu, ariko mugomba gukomera. Aha ngaha rero ndagira ngo mbashe kuba nabereka akantu, ndagira ngo mbashe kuba nabereka akantu gatuma mubeshwa, ndetse mukumva yuko nta n'icyo bibatwaye. Mukabeshwa ariko mukumva ntacyo bibatwaye, mukumva ibintu ari ibya nyabyo, namwe mukabyamamaza mutazi neza yuko mwabeshwe. Murareba nga hariya biragaragara yuko bari kubyaza inka. Noneho iriya foto y'umwana ni ifoto ya edit. Bariya abantu bari hariya biragaragara yuko bari gushungera iyo nka bari kubyaza, ariko déjà ni amafoto bafata bakagaragaza umuntu ari kubyaza inka, rwose anari ibya nyabyo, ariko bagafata ayandi mafoto bakayeditinga, bakayashyira inyuma kugira ngo babashe kuba babereka ko iriya nka iri kubyara. Noneho kubyara kw'inka ntari igitangaza, ni ibisanzwe, ariko kuba inka yabyaye abantu, ibyo urumva nyine ni ibintu by'igitangaza, nta n'umuntu utabireba, abavuga ati "Sigeze ku musozo." Ni nga wa mugore wo mu burengerazuba wagaragaye kera kera cyane, nari nkiri umwana, wavugaga yuko yabashije kuba yabyara inyamaswa. Ibyo ngibyo ni ibintu nyine biba bigaragara. Noneho uritegereza uyu mutwe w'iyi nkuru. Ukimara kujya kuri YouTube cyangwa se uri kuri browser iyo ari yo yose waba ukoresha, warangiza ugasoma yino nkuru imeze utya ngo: "Mu karere ka Gatsibo inka yabyaye abana babiri." Ni ukuvuga ngo icyo ngicyo ni ikintu cyonyine gituma ushaka gucukumbura ngo ubashe kuba wamenya amakuru ya nyayo ku ibyo ngibyo. Muri icyo gihe rero, aha uri aho ngaho tayari, uhita uplayinga videwo, nta no gucukumbura ngo umenye n'iki, nawe ugahita uhamagara mugenzi wawe: "Taha n'aho inka yabyaye abana babiri b'abantu." Nta gucukumbura ngo umenye ngo mbese nibura ibi bintu koko nibyo cyangwa ni ukubeshya. Uba ukwiriye kumanza wamenyaho ese ababikoze bari bagamije iki, abakoze ibi ngibi bari bagamije iki. Ikoranabuhanga ni ubucuruzi bwa nyabwo abantu bakora bashakishije uburyo bwose bushoboka kugira ngo babashe kuba bacuruza. Mbese haba ibinyoma byinshi cyane ku ikoranabuhanga kugira ngo mubashe kuba mwakizera ibyo ngibyo. Urugero, mu gihe cyashize kera, abantu amatelefone atari yaza, nta muntu wabashaga kuba yahamagara mugenzi we, ahubwo umuntu wamutekeraga umutsima mwiza w'amasaka ukomeye, bakamuhereza imbamba, akagenda paka ageze iyo ashaka kujya. Kuko nta telefone, nta modoka, ntaki, ni gutyo byari bimeze. Ariko ubu ngubu umuntu uramuhamagara ukamubwira ati: "Ubu ngubu nicaye mu biro, ubu wihanganye ninsohoka ndi buze kuguhamagara." Kandi mu by'ukuri ako kanya noneho uri n'ahantu hameze ukuntu, ku buryo anaramutse aje akanakureba akakubona, atazigera yongera kukwishimira n'undi munsi. Ni ukuvuga ngo ikoranabuhanga ni uko nguko rimeze. Aya mafoto burya aba yeditinze, ntabwo aba ari ibintu bya nyabyo. Kuko urumva nyine ari inkuru yasakaye, ni ukuvuga ngo byange bikunde ibigomba kumenyekana, amaradiyo yose akabihamya. Ariko magingo aya hari amaradiyo atigeze akina yino videwo cyangwa se atigeze agaragaza yuko bino bintu byagize ute, byabayeho. Mu by'ukuri ntabwo amafaranga yanyu aba akwiriye gupfa ubusa ku bintu bitagize ute, bitagira umutwe n'amaguru. Ubu ngubu noneho rero icyo nagusaba ni uko wakora subscribe kuri YouTube channel yacu Sam Empire 100, nguko bisanzwe, tukazajya tugenda tubagezaho ibintu byiza kandi bigiye bigize ute, bigiye bisobanutse. Noneho mu kanya nenda kubereka ifoto neza neza, inkuru irahita ihinduka, bakwereka abana babiri bafatanye, bigaragaza yuko inka nyine itigeze ibyara noneho abana babiri basanzwe, ahubwo yuko yabyaye abana babiri bafatanye. Yari ni amafoto aba ari kuri Google, icyo wakifuza cyose kuri Google wakibona. Ushaka kumenya ngo mbese pome, imbuto za pome ni uburozi cyangwa se ni umuti, ibyo ngibyo byose wagenda ukabisobanukirwa. Ibintu byose mujye mucukumbura kugira ngo mubashe kuba mwasobanukirwa ibintu byinshi, ntimuzajye mukomeza kubeshwa. Ni ukuvuga ngo nenda kubereka iyindi foto wagira ngo neza abo bana babyawe n'iyo nka n'intuzana ngo bavutse bafatanye. Ubwo ni ukuvuga ngo uwo nguwo nawe ni uwundi watekereje akantu abantu benshi bashobora kuba bareba, ariko nta kuri nabyo bihari, nta kuri guhari, ibyo ngibyo nabyo ubwabyo ni ibihuha. Musobanuke, mube abantu basobanutse, ntimujye mushiturwa n'ibintu ibyo ari byo byose. Okay, ahangaha noneho urabyitegereza neza, uritegereza iyi foto, si uyibona? Iyi foto urayitegereza neza yuko hari abana babiri bafatanye inda, yuko hari umubyeyi ubafashe. Inka berekanye ubwa mbere bari kuyibyaza itandukanye n'iyi ngiyi yashungewe n'abantu benshi. Mbese uko byagenda kose nta hantu na hamwe biba bihuriye. Aha ngaha ho rero haranditse ngo: "Ishano riraguye, Gatsibo inka yabyaye abana bafatanye, babiri bafatanye." Aha ngaha ho bagaragaje neza yuko mu karere ka Gatsibo havutse ari inka yabyaye abana babiri bagize ute, bafatanye. Ibi ngibi nabyo ni uburyo bwo kugira ngo views zibashe kuba zakomeza kugira ute, kuzamuka. Ikintu bifashisha rero ni ifoto nziza ikurura abantu ngiyi ngiyi, noneho kugira ngo mubashe kuba mwabyizera, muvuge ati: "Noneho hariya turashize, abantu barahuzuye, reka twumve ibyo bari abantu bari kugerageza kuvuga." Ariko utangazwa no kugira no gukina videwo, wajya kubona ukabona ni ifoto. Ese ahantu ibyo bintu byabaye hamaze amasaha angahe hatari hagera umunyamakuru wenda ngo afate videwo? Ako kantu nawe uba ukwiriye kugatekereza. Bantu bacu rero dukunda, mujye mwizera inkuru mwabonye neza yuko ari ukuri, ntimuzajye mwizera ibihuha byose. Ibyo ngibyo ni ibyo gutuma mubasha kuba mwasaza vuba, muhahamuka, kandi mu by'ukuri bitari bibaye. Noneho yino foto yo ku buryo bwo gukabya, bahita banashyiraho n'umusaza nyine dukunda, twubaha, twemera nk'Abanyarwanda twese, bakayishyiraho. Bamara kuyishyiraho bakagaragaza nawe ameze nk'umuntu watangariye ibyo bintu kugira ngo iyo nkuru ize gucuruzwa. Ni uko nguko ikoranabuhanga rimeze, ni uko nguko biba bimeze, ariko mu by'ukuri twe gahunda twiyemeje ni ukuzajya tubahereza videwo nziza zisobanura ibi bintu, ndetse n'udufilime tuba dukina kugira ngo mubashe kuba mwaruhuka mu mutwe, harimo n'inama zigiye zitandukanye, uburyo wabasha kubana n'umukunzi wawe neza, uburyo ni ibintu byinshi cyane. Icyo tugusabye rero ni ugukora subscribe kuri YouTube channel yacu, nyuma y'aho ngaho ukaba umeze nk'umuntu wiyunze ku muryango wa Sam Empire 100 nk'uko bisanzwe. Amahoro y'Imana akomeze kubana, murakoze, naho ubutaha.